Iyi ni inzu nziza cyane iherereye mu kagari ka Rugunga, ahazwi nko mu murenge wa Mwogo. Inzu nziza cyane ifite igipangu cyiza, ngira ngo muri kukibona, ifite n'ubusitani mo imbere mu gipangu, iri ahantu heza cyane, urabona ni mu miturire, hari ibibanza, ahantu heza cyane, iteretse ku buso bwiza cyane. Turebe inyuma ifite ukuntu hangana. Murahabona ifite n'ahantu wakongerera, akaba ari inzu ishakamo amafaranga atari menshi, amafaranga make cyane ku muntu ufite amafaranga yiwe ahwanye miliyoni 13, iyi nzu ishobora kuba iyawe, ushobora kuyitahana. Miliyoni 13 ufite amafaranga, iyi nzu yaba iyawe. Ntigucike, twandikire kuri ya nimero yacu ariyo 0781201255, 0781201255. Urabona ko ari inzu rwose nziza cyane, iteretse ahantu heza, ndetse ushobora no kuba wagura uruhande rwawe ukaba wakongera bitewe n'uburyo wifuza n'uburyo ushaka kubakamo. Yes.